Tukaba turi ku mazi, papa. Hano ni ku mazi cyane. Kamera nyasha. Already. Nuko ubonye Deo. Nuko ubonye Deo wa mugani. Umuntu utazi kugendera mu mbago. Bani boy, bani boy. Wagwan, wagwan. Umeze neza? Ufite ibere rya kamera. Yagabanyije. Ufite ibere rya kamera. Kwagenda urusha Dore ngo vani, dore Deo ahubwo ntubishoboye ni mumese niyari. Deo uri akamuga? Akazi muture hasi ahubwo. Abakinnyi. Umeze mute mu mitima? Yes. Akibono kwigendera mu barumva ari nabyiza da. Meze bite bro? I'm very nice, okay? Yes. Twagutindije ariko wihangane. Nagukubita sha mu ngumi muri iyo nda. Koraho wumve ku butamu. Nta budomino ugira. Budomino se, urakunda ibigabo bifite budomino. Twumve ko ari ufite budomino. Twumve ko ufite budomino. Ndi gukumva Patrol King n'aka kamuga gafite imbago. Kanata agiye kujya hariya haruguru, urumva? Kanata agiye kujya hariya haruguru, araba ari umucupa nyine mugenzi wawe. Ajya kubona abona umwituyeho uri kuza wirukanka, wati wowe uri kuza unyituraho, kuri agera hariya hepfo nkandagira hano haruguru, kuza kumbaza icyangaha. Ati mwana mpisha dore ibintu bimbaho nta ntabwo ubizi, wati se bigenze bite? Ati ntabwo uzi ibintu bibaye, habaye iki se nyine? Uzi neza ko uzi ko ari umugore unsanze hariya mu rwego. Nshaka kumufata ku ngufu, urumva? Nshatse kumufata ku ngufu rero, urumva nyine umwana yari yambaye agakabutura, Ubwo ndagira nirukanka nkumva byakunda wowe. Oya uramwituraho. Wara kuri kamera. Kanati araba yicaye. Urumva? Ahora nyine umuguyeho gutyo gusa. Ngenda ndi gufata Kanati usuzu byumva. Urumva? Ati nyine ati yaraje anyicara imbere ye mbona ikibero ni ikibero n'ibiki byose wanumva ntera bibyadanje. Urumva? Mbona ntera bibyadanje n'ibiki byose ibintu nk'ibyo ngibyo nyine niko guhita ngira gute. Urumva? Wambere ari kumfata akanagira ibikoresho kumfata n'ibikoresho tugira kimya bro. Warabinyigishije kwa bro. Uri umushumba? Mushumba nde? Mushumba Kanati. Kanari cyangwa Kanazi Kinazi? Kanati. Okay. Umeze ushumbe? Iwanyu ni mu Bigogwe? Iyi mu Bigogwe. Sawa sawa. Bavuye bagiye kujya gusezerana basezerana kwa gatandatu. Nibyo? Ninde yapfuye? Ninde yapfuye? Abashu nimuze tubaye kwifi. Ufite umupuri? Ufite umupuri? Umupuri uriho, afite umuguni. Reba hano. Ufite, reba neza, gamuka. Ufite? Umuguni. Ntabwo ari umupuri. Reba hano nyine. Uri mwiza. Uri mwiza. Kubera Imana. Uvuga ngo urakoze. Kubera Imana. Okay. Reba hano wowe Sabu. Yo. Uri mwiza. Thank you. Urampa? Ndaguha mu kanya. Reba hano kaginga we. Ngo ufite nga amabuno ngo y'udupistora nibyo. Niko bimeze. Uramwishyuye ibiceri. Ngo ubu mwaje ngo gufata ngo inkano ngo muzinyaga abashumba. Gufata amafi. Aje kuroba indugu. Kurya amafi, isambaza. Isambaza. Hano ni ibushi ese tubaye ku bugari n'isamba. Muba mubibona. Hano akazi kaba katumereye fo. Inyanya. Enyanya no kuvuga gute? Inyanya. Iyo bavuze ngo enyanya uba wumva gute? Hejuru cyane. Nibyo ra? Wow. Umuntu wese ushaka kumenya ijambo y'inyanya icyo risobanura aze durire muri comment. Azarebe kanari. Nibyo nibyo nuko nawe ubonye ni ku gisirikare kuko no kogesha buri wese amenya byiruze basa no kuba yajya mbere no kubyakubitamo akadiranye ndaguhamba. Hamwe n'inkweto zifunze yaje kugira wayazanye mazi. Mbese iyo ntabivuga. Byasabye mubanze mu. Bambabara niba ugiye Turajya kuvoma hahandi.